Ukuri no bugingo. Faith is now. Turiga ku ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi ya 84 umurongo wa 6 kugeza kwa 8. Haranditse ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Hahirwa abafite mu mitima yabo inzira z'igisiyoni. Cumurongo ku nzira z'igisiyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka, bagihindura ahantu hamasoko, imvura y'umuhindo icyambika imigisha. 8. Bagenda bagwiza imbaraga. Umuntu wese muri bo aboneka mu maso y'Imana Isiyoni. Cumurongo ku jambo mu maso y'Imana Isiyoni. Numfata umurongo wa 8 kugira nyine wa 6 tusanga ko Siyoni isobanura ubwami bw'Imana. Kimwe na Yerusalemu cyangwa se Yerusalemu nshya. Muri ibyo bikoreshwa bisobanura ubwami bw'Imana. Rero bibiye ikintu gitangaje ndetse n'igitangaje kuvuga ubutumwa nuko ari abantu bigisha bagatinda kuri umurongo wa 7 ngo bacyambika ngo migishango batabanje gusobanura ubwinshi bw'inzira z'igisiyoni zivuzwe ruguru. Inzira nyinshi ziri mu mitima y'abantu ngo z'igisiyoni ngo nizo zituma wagera mu gikombe cyitwa baka bakagendura abantu nk'umugisha. So utugereranya Yesu aravuze ngo inzira ijya mu ijuru n'imwe kandi irafunganye kandi Siyoni yimira ahagararira ubwami bw'Imana muno murongo dusomye. None inzira zijya mu ijuru ni nyinshi. Ndashaka kubwira inzira z'igisiyoni zarizo kuko iteka ryose iyo bakubwiye umurongo wumva migisha wumva ariko uyumvisha ute batakubwiye izo nzira zi muri iyo mitima y'abo bantu. Nimba inzira z'igisiyoni zibaye nyinshi kandi Yesu inzira yavuze ari imwe ifunganye kandi igororotse ariko bakaba bagaragaje inzira nyinshi z'igisiyoni baba bashatse kuvuga iki hano ko tubona bifite ingaruka nziza kuko mu buryo bw'umwuka icyo bita imvura ndetse n'amasoko bisobanura ubuzima, bisobanura ibyishimo, bisobanura guhemburwa, bisobanura umwuka wera ndetse bigasobanura umunezero no guhirwa icyo twita prosperity. None ngo bano bantu bageze mu gikombe cyitwa baka. Baka ni ijambo risobanura mourning cyangwa se crying, bisobanura kubabara, agahinda, kwiheba mu bihe bigoye mbega. None bano bantu ngo bafite ingizo nzira nyinshi z'igisiyoni iyo bageze mu bihe bigoye bibabaje bibaruhije babasha kugwisha imigisha babasha kuzana ibihe byiza muri ibyo bihe bibagoye. Bivuze ngo harimo ibanga ritumye inzira imwe Yesu yavuze hano ivugwa nk'inzira nyinshi. So kandi biragaragara ko iyo nzira Yesu yavuze n'izi nzira ziri kuvugwa bishobora kuba bitandukanye. Niyo nshaka gusobanura rero inzira zijya Isiyoni nimbe Siyoni ari ubwami bw'Imana. So none ngo inzira nyinshi ngo nizo zijyayo ngo ari inzira nyinshi zijyayo. Mu by'ukuri ntago iyi context y'igusobanura ari inzira nyinshi zijya mu ijuru nk'uko uri kubyumva, ahubwo ni inzira nyinshi zishobora kumanura ubwami bw'Imana mu buzima ufite, muri situation urimo, mu kintu kikugoye urimo muri icyo gihe. Yesu muri Mateyo 6 yigishije abantu gusenga yavuga ngo mujye muvuga muti data twese uri mu ijuru ubwami bwawe buze, ingoma yawe yogere hose. Iryo jambo ni uburyo bwo guhamagara Siyoni ikamanuka ikaza aho hagati mu bantu. Bivuze ngo zino nzira ziri kuzivuzwa aha ntabwo ari inzira zijyayo ahubwo ni inzira zizana iyo Siyoni hano mu isi. Bivuze ngo those are methods, ni uburyo ni metode ziri gukoreshwa hano. Izo metode ziri mu mutima w'umuntu bituma yageze mu gikombe cyitwa baka, yageze mu bigoye abasha kubizanamo umugisha, abasha kubizanamo ibyishimo, abasha kubizanamo ibihe byiza. Dore izo nzira rero zigana Siyoni Bibiliya ivuga ni izi ngizi. Icya mbere ni ugusenga. Gusenga gukingura amarembo menshi mu buryo bw'umwuka. Iyo umuntu adasenga hari ikintu abura mu mwuka, naho waba wibwira ijambo ry'Imana. Iyo udasenga hari ikintu ubura mu mwuka kandi ku gusenga niko kumanura ubwami bw'Imana bukaza ahantu. Icya kabiri, inzira y'igisiyoni y'indi ya kabiri ni inzira yo gufasha. Inzira yo gufasha kuko ikiganza gitanga kigira umugisha kuruta icyakira. Niyo mpamvu abakire benshi kuri iyi si nubwo batizera Imana nk'iyawe hari itegeko bakurikiza ry'umwuka ryo gufasha. Usanga bafite ibigo by'imfubyi byinshi bafasha, abakinnyi benshi b'umupira bagira ibigo by'imfubyi byinshi bafasha. Ibyo bintu bibagarura umugisha nubwo baba batizera Imana nk'iyawe kuko hari itegeko bamenye
bari kubahiriza bari gukurikiza bivuze ngo icyo ni ikintu gishobora gutuma mu bihe bigoye haza umugisha haza amasoko haza imvura y'umuhindo mu bihe urimo ikindi kugira inshuti inshuti ubushuti ni ikintu umuntu yubaka ntago ari ikintu kirema ni ikintu umuntu yubaka kisaba guca bugufi kwemera kujya inama guhuza rero nabyo bishobora gutuma mu gikombe cyitwa baka hagwa imvura y'umuhindo ikacyambika imigisha ikindi harimo icyo bita kubiba cyangwa se umuntu abiba icyo azasarura kubiba ushobora kubiba mu buryo butandukanye ushobora kubiba mu murimo w'Imana ushobora kubiba mu bintu bitandukanye muri bibiliya nusoma neza usanga hari abantu bashyigikiraga abakozi b'Imana gushyigikira umurimo w'Imana uwo ari we wese uba uri murihuza n'umugisha n'ubuntu buri kuri abo bantu bizatuma nanone mu gikombe cyitwa baka waba ugeze mu cyariyo cyose haza imvura y'umugisha ndetse haza amasoko bitewe n'uko urimo urakurikiza itegeko ry'umwuka rero izi nzira zivuzwe hano ni inzira izo ari zo zishobora gukoreshwa kugira ngo ubwami bw'Imana buboneke muri kondisiyo yawe vuga amagambo meza menya kwatura ubuzima ku kintu cyose gihari wihora wiganyira Yesu aravuze ngo mwiganyirie mwakunguka iki hari uwiganyira ngo agire icyo yunguka ntawe ngo ariko ngo iby'uyu munsi ngo biziganyira b'uyu munsi n'ibyo je biziganyira bejo bivuze ngo ugomba kugira kwizera kurenze ibihari ibyo byose nizo nzira zijyana ni Siyoni cyangwa se metode zishobora gutuma Siyoni ubwami bw'Imana ubumanuka ahantu uri ni uburyo bwinshi ineza ugira ubuntu ugirira abantu hari principe zimwe abantu badashyira mu buzima bwabo kandi izo zikenewe rero izo nizo nzira zikenewe mu gikombe cyitwa back inzira zikenewe kugira ngo haze isoko haze imvura ihembura shalom.